Ariho, mazimwambikiye
지난 주말 전에 나오기 기억을 했습니다. 옷과 밑을 믿게 지내지는 여마한 보입니다. 외웠어요. 대단히 드루군가나 시바프렌스 대체 남으로고 엘자크리 무수의 시바프렌스 무수의 무수부터 알고 있어요. 오히려 녹고와 우체에 대해 아쉬워하고서 이루어서 나아바크리룩에 아쉬워하고서 아버지 이래와 지이시 나리스카니가 겁나지 않네 에카라오 드리시 녹고가 너와 지내 나를 많이 때부터 고운 기샤 나와 그렇게 했으면 되니까 Mana dia mana mana
Imana ubwayo yabonye ko ari ngombwa
ko abantu babana umugabo n'umugore maze bakamarana irungu bakamarana ikinyabwire maze bakabaho bakabyara bakororoka bagahesha icyubahiro mu mibereho yabo. Imana irema nk'uko tubisanga mu ijambo ryayo. Imana yaremye abakurambere bacu, irema Adamu na Eva, imaze kubarema ibashyira mu murima wa Edeni. Ariko nk'uko tubizi, imaze kurema Adamu ikabona ko atari byiza Adamu aba wenyine, yamuremeye ubufasha Adamu n'isute, umufasha umukwiriye. Iyo turebye mu busobanuro bwimbitse kurushaho, dusanga yuko umufasha umukwiriye ni umufasha bazuzuzanya. Umwe afite inshingano ze n'undi afite inshingano ze, bose bagahuriza hamwe maze bakubaka urugo rwabo. Mu by'ukuri isi yacu yaregeranye, yarushijeho kwegerana. Benshi bavuga ko yabaye nk'umudugudu, kubera ko ihererekanyamakuru irakorwa mu buryo bwihuse, za WhatsApp, za interineti. Abantu rero amakuru yose bamenya mu kanya nk'ako guhumbya. Umugani ungana akariho, igihe kimwe umusore bamaze gusinya iseritifika, iki cyangombwa cy'uko basezeranye bahurijwe hamwe, umusore bwakimaze umwanya munini cyane, nuko mugenzi we cyangwa se umugeni we aramubaza, ikigutangaje ni iki? Ati narebaga itariki kizanageraho ngo ari gushaka date d'expiration. Ntabwo ibi ngibi bibaho. Bavandimwe rero, hari wowe Kayiranga Adalbert, nawe Musabyimana Rashid, uku guhurizwa hamwe kubaka urugo rwanyu ni urw'iteka byose, kandi Imana izabibashoboza. Muvandimwe Shema Prince, nawe Murombere Jacqueline, umubano mwiyemeje kugirana, ubukwe bwanyu, urugo mwubatse buzabana ubuziraherezo. Urukundo nakurira ntukure rwamaganira kure ikibi gisa nacyo, rwamaganira kure ibyabacikeje, ibyatuma mutavugana neza. Urukundo nyakuri rwamagana ibyo ngibyo byose. Nanone urukundo nyakuri ntirurangirwa guhorana umurava wo kugira neza. Urukundo nyakuri ntirutezuka ku ntego y'ibanze yo gukomeza kuba indahemuka. Muzabana mukwiye guharanira kuba indahemuka. Adalbert, ukwiye kwirinda guhemukira na shema, kandi na shema akwiye kwirinda guhemukira. Prince, ukwiye kwirinda guhemukira Jacqueline, kuko nawe ukwiye kwirinda guhemukira. Mukwiye kuzabana. Urukundo uko muzarushaho kumarana igihe, ni ko urukundo rwanyu muzarushaho gukura, uko murushaho gutera intambwe mu mibereho yanyu mu buzima bwanyu bwa buri munsi, niko musangira ibyanyu byose, niko urukundo rwanyu rurushaho kwiyongera, kuko urukundo rwanyu rukwiye gushushanya urukundo Yesu yadukunze kandi akatwitangira. Kristo, ingo zigendwa, ingo zirangwamo urukundo, maze Imana yitaha mu rugo rwayo. Ibyo ni byo mbasabira kugira ngo muzubake urugo rushushanya ijuru bitoya.
aho imana itaha ikababera umushyitsi maze urugo rwanyu ingo zanyu zigakomera zigasagamba maze zigakomokwaho n'abasatana. Imana igire neza ibyo nibyo basabira mu izina rya Yesu. Ikaba kimbagiriye bafashe reka twumve amasezerano prince ahaye mugenzi we jewe shema prince nsezeranye imbere y'Imana ihoraho n'imbere y'abahamya bangana batya ko wowe murorombareje mirimo uhereye mu munsi ujyane mu mbere y'umugore isezerano nanjye bakubera umugabo w'indahemuka nzajya ngukunda nzajya ngukumbagiza nzajya nguhumuriza nzajya nguhesha icyubahiro kigukwiriye nzajya ngukunda uri muzima cyangwa urwaye dukize cyangwa dukennye tumerewe neza cyangwa tumerewe nabi tubyaye cyangwa tutabyaye gusezeranye ko nta wundi mugore zigera guhanika igihe twembi tuzaba tukiriho nk'uko itegeko ry'Imana riri tuzabana iteka kandi gusezeranye ko tutazigera neza ugukunda. Nsezeranye imbere y'Imana ihoraho imbere y'abantu bangana gutya ko wowe Shema Prince uhereye uyu munsi njyanye ngo mbere umugabo isezerano nanjye nkakubera umugore w'indahemuka nzajya nkukunda nzajya nkuhumuriza nzajya nkuhesha icyubahiro kigukwiriye nzajya nkukunda uko ndwakaze uri muzima cyangwa urwaye dukize cyangwa dukennye tumerewe neza cyangwa tumerewe nabi tubyaye cyangwa tutabyaye musezeraniye ko nta wundi mugabo uzigera ahagarika igihe twembi tuzaba tukiriho nk'uko itegeko ry'Imana riri tuzabana iteka kandi musezeraniye ko ntazigera hejuru kukugukunda. Navuga ngo iki isengero abana bacu Imana ihoraho kandi izahoraho ibihe byose Imana ifite urukundo rutarondoreka tupfukamanye n'abana bacu bombi Adalbert na Rasheli Shema Prince na Jacky ni wowe wemeye yuko bazahurizwa hamwe bakaba umuryango umwe umubiri umwe bakaba bamaze gusezerana imbere yawe n'imbere y'ababyeyi imbere y'itorero bakaba bamaze gufatana mu biganza nk'uko amasezerano asezeranye azayakomeza mu bindi byose tuzagusabye umwanya kureba abana bacu bombi gusabaho umutima w'urukundo gusaba neza urukundo w'imbereka ari uzabaho n'urukundo ushoreze ku rutare ariryo Yesu Kristo uzabaho amajyambere meza mu by'umubiri mu by'umwuka ndetse no mu bwenge uzabahe gutunga no gutunganirwa uzabahe kubyara hungu na kobwa kandi nanjye uzabahe kugira urukundo rwo gukunda Imana kuko Imana niyo itanga ibyiza byose kugira ngo uko bafata ajye baca mu biganza abo ariko bazafata mu biganza batabarutse amahoro bazamurika ikirere batarikana imbaho kandi mwanyu uzabarinde kuriganira niwo utanga ibyiza byose si binyuze mu muryango igihe cyose bazajya bagusaba bari bakubwira ngo bagereye ukuri Imana yumva kugira ngo bazakwifuza kwawe urakoze mwari kutwumvise kugeza kubera byose mu byose
kote kukusa kukusa kwa Yesu Uiteka abumugisha abarinde Uiteka abumugishirize mu maso he abagirire neza Uiteka abagirire neza abahe amahoro kuko bamaze gusezerana imbere yanyu uhamije yuko Shema Prince na Jacqueline babaye umwe kuko mpabwa ububasha n'itorero rya Francis ku wa karindwi kandi bikemezwa n'amategeko y'igihugu cyacu Shema Prince abaye umugabo wa Jacqueline kandi Jacqueline abaye umugore wa Prince icyo Imana iteranije ntihakagire umuntu ubitandukanya mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'Umwuka Wera tubasabe guhindukirira iteraniro maze Shema atwereke umugeni we Não, nem no meio.
gusingira ni ubuhamya bukomeye batugaragarize cyangwa se batwereke kiriya kimenyetso Uruwambere Yesu
uri number 1. Tuzarushaho gusanganira mu ijuru.
tuzabitwize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shema Prezanti, umuvandimwe uzabona ninjiye mu kirembo kwa Data, ndi kumwe na Rutoki rw'Urutunda, uzanyemerere bamaze guhizura bampereza inkongoro nihere umususurutsa ruhimbi uzabuje tugana. Shema, nzi ko wataze bwinshi, gerageza wibutsa abantu uko wumvise itorero. Aterega buriya ninjye wakubanje kukubwira ngo I love you, nicyo byari bivuze. Nyabuneka sinkomeze gusaba ya mashyi aho mubona mo yakwiyatanga nako mubera rugo. Yagize ati nyabuneka mwongere urimo ubwo wera guhata abanyemerere rero batambuke barambagire imbuga ngari kwa Data. Ubu byashimishije umuryango rusange, twajyaga gukora mu rugi tugatanga amashyi abakwiye. Bakomeza barambagira mu rwa Data, reka mbasabe bahagarare gato. Amashyiga Data yagiye adushingira, simvuga ko yayateye, nyaboneka gutera amashyiga muri uwo mu Kinyarwanda muzi icyo bivuze. Yadushingiye amashyiga mu muryango, byari bisigananiranye. Nabwo wagize uti reka ngusabe ushyike utuze uhagarare uturize kwa Data. Umubera rugo aramubwiye ati nyamara buriya yewe natangiye gukora urushingo kera. Nyaboneka buriya ntimugire ngo uriya rero rushingo si uko batarukaraze bihagije, hajemo n'ikoranabuhanga ry'iki gihe. Shema Prince, ariko navuze nti aho mubona yahiguye umuhigo mu niko yabigenje. Rero impore no ku rugero niko byari bisanzwe bigenda. Shema tuzi tureze wakira urwo rutamyi kandi uvuga umutsima, wakira urwo rutamyi utwemerere mu baje badusanga, ndetse uhereye ibumoso bwawe hari Rutoki rw'Urutunda mpinganzi mu bwira uti dore bagira batya. Barakoze cyane rero aho mubona mubakwiye amashyi nyaboneka. Byangoye gukomeza kubivuga ariko ngira ngo murabona ko eshemeje ati ibyo ni ibisanzwe mu rugerero n'intore. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. Abatura wa mutsima ariko Shema kandi yari asanzwe ari umuhungu w'ibakwe, biragaragara n'ibituza bizira injishi ingo zikugize. Ati bema ni ukuri kuva ya tariki nkubwira ko ngukunda. Ati ni ukuri cyata ariko mana mwese mwabibonye ikakira aramwenyura. Atinze kugusubiza ariko byari ngombwa ko uyu munsi uzabaho. Ati nanjye akira akira ni ukuri ni uko nzajya mbijya mwere mwongere nyamuna kumugabo utahaze n'ahaha mwongere. Urakoze cyane. Hanyuma reka nsabe ababera rugo abasusurutsa ruhimbi mubona mu itorero n'inkongoro zanyu ushyike ukinje akabiro uca akawugi. Abasore b'ibihame nari ku ruhembe ku gikingi cy'irembo kwa Data. Data mwiza umpora mu ruhanga wange ni igikingi cy'iburyo, uti uzaza tugana wese uzamuha ikaze. Mwiriwe mwese, turanezerewe cyane mwakanya tubonye
abashyitsi batadutunguye kuko twari tubiteguye ubwo n'abandi baraboneraho nasaba babahereza bacu kugira ngo bigire hino kandi bigire hino nongere ngo uramutse tagenda kubazaga ngo iki bityo icyo gihe muraho kugira amahoro aho neza nyuma tuze kuboneraho no kwakira abandi mwagendanye abaryo banza banziriza cyangwa banziriza ndumva nyengwa ari yayindi ni karekare oya ntabwo ari karekare karekare se ugahoraho wowe noneho babyumvise bikosore ubuzima bwacu twese n'abateranije murakoze cyane nagira ngo kakanya bampaye n'abo twagendanye turi kumwe nagira ngo banze tubashimire cyane tubashimire tubikuye ku mutima kuko mwatwakiriye neza mwaduhaye ibyiciro byiza mwatuzimaniye hanyuma nk'uko uyu musangiza w'amagambo abivuze koko nari musabye akanya nanarakampaye nagira ngo mugezeho ubutumwa bw'umuryango mugari twaje duturutse no mu nkuru nziza muvandimwe nagira ngo mubwira ko mu gihe gishize mwaje umuryango wacu muraza turabakira muza muri tsinda rito muza kudusaba irembo usaba irembo ry'umugeni irembo turaribemerera utange nka y'imfatarembo turayishima igihe kiragera muza gusaba umugeni mwarasabye tubemerera umugeni turabakosha muradukwera tubasasira ikirago impano zirashima bigeze igihe cyo gutebutsa nk'uko mu muco wa kinyarwanda bigenda muratebutsa dusezerana igihe tuzabahekera ngira ngo twasezeranye itariki y'uyu munsi kuri uyu munsi ku kwezi uyu mwaka amasaha nk'ayo ndizera ko amasezerano twagiranye ntacyahindutseho amasezerano twayujuje none inshuti muvandimwe nagira ngo mubwire ko muri aka kanya twaje tubahekeye umugeni mwadusabye murorunkwere navuga ngo nshuti yanjye muvandimwe ntabwo ndibuze kuvuga hariho bantu nigeze kumva munabwira undi utihaguruka uzi urebe ko wenda naba naraguhinduye ntabwo uwo muco tuwugira ntabwo tuwugira umugeni wadusabye niwo twaguhekeye ariko rero nagira ngo mu by'ukuri kugira ngo wenda n'abatarashoboye kuhagera cya gihe mwazaga gusaba nabo bamubone nagira ngo nsabe bariya bana bombi bahaguruke maze inshuti yanjye nkwereke ko twaba tuvuye mu mujishi muri aka kanya nagira ngo inshuti yanjye na gejuru ngira ngo ndabivuze mbona shema bimuteye ibineza neza kiriya ni cyo kigaragariza ko ari we nk'uko wamudusabye maze inshuti yanjye muvandimwe
ngubwo ubutumwa bw'umuryango mugari wacu inkuru nziza. Murakoze cyane. Sira utaricara reka mbanze nshime. Murakoze cyane. Ubundi ntabwo nafite impungenge izo arizo zose zirimo ko mwatuguranira, kuko iyo mico ntayo mwagira, kuko natwe ntayo tugira. N'uwaba atarahari igihe twagiranaga amasezerano yabibwirwa n'ibineza neza yabonanye umusore wacu mube mwicariye kandi umwana wacu uje asanga abandi bana. Nagira ngo nshimire Silas waje abarangaje imbere ko yadushyikirije umwana, kandi ubona ko anezerewe bimunejeje n'umutima mwiza. Nagira ngo uwagira igishyika icyo ari cyo cyose azakimumare, amubwire ko umwana yaje asanga abandi bana, ko atazahugana, ko icyo azabura ari uko bitazaba ari uko bakimwimye, ahubwo ari izindi mpamvu zidaturutse ku nabi, nta nabi biwacu kandi namwe nta ibiwanyu. Aba rero ntavuze menshi, nabashimira kandi ikaba ari intambwe nziza ifungura umuryango. Ubwo ejo nimubona tugarutse ntibizabatungure, nuko twabanezerewe kandi namwe nimuza imiryango irafunguye. Imana ibahe umugisha. Twashananitse nyaboneka abagishananitse mutwemerere n'izo mpundu zigaragara. Yemerewe wigire ijuru wanyakiriye kandi wanyakiriye neza ku bigaragara. Ndanezerewe kandi ndatuje, kuva nagera muri uyu muryango kandi nimwumve ku mutsima nateguye. Bakomeza natambuke nigire hano hino